Umunsi umwe Gikeli yasohotse mu mwobo, yicaye imbere yawo yota akazuba, ari nako atumbagura agatabi. Ntashya nawe akomeza imihamirizo ye mu kirere, ariko bombi bakajya barebana. Kera kabaye, Ntashya aramanuka asanga Gikeli. Bararamukanya, baraganira. Bigeze aho, Ntashya ati: "Ariko ibikeri mumaze iki? Mugize umwanda, mugize kutiterura aho muri, ari ibiba mu mazi, ari ibiba mu myobo, mwese muri kimwe." Ahuze ukuntu umupfu umusubirizo. Rero uko babica wagira ngo ni ukuborora. Ngaho intumbi mu mayira, ngaho intumbi mu mihanda, ese iyo mudapfa mutyo ubundi mwari kuzakwirwa he ku isi? Rero ngiyo mugaramye mu mihanda muba mushaka abacamanza, bahe bokajya. Urubanza muba mwarwiciriye kuko mwirangaraho. Harya ngo icyo mugenderaho ngo nawabajugunya ngo mugwe ngo murebe igicuri? Naho twebwe intashya turi ko wuzuye imvuvu kuko kamere yacu ariko ibishaka. Naho iby'urupfu rwacu si ukwirangaraho, impanuka ntaho zitaba. Kutiterura kwacu ngira ngo ntawadusiga. Ntashya araseka cyane ati: "Ntawabasiga? Ubwo se urashaka kuvuga iki?" Gikeli ati: "Tuzasiganwe ari mu igenda no mu igaruka, nzakwereka igihandure." Tuzasiganwe ari mu igenda no mu igaruka, nzakwereka igihandure. Ntashya arabyemera. Gikeli ati: "Ngusabye icyumweru cyo kwitegura. Umunsi wagera tukavuduka. Kandi ugomba kumenya ko twebwe ibikeri iyo dusiganwa tugendera mu bishanga." Icyumweru gishira, Gikeli abwira bene wabo ko yateze na Ntashya mu byerekeye no gusiganwa. Gikeli ati: "Nabwiye Ntashya ko twebwe ibikeri iyo dusiganwa tugendera mu bishanga. Ibikeri rero murabe maso, kandi si ngombwa kuva aho muri. Dore uko bizagenda. Ibikeri mwese muzatumaneho, maze Ntashya nahamagara ngo Gikeri, muti ndi hano. Ibikeri byose byo mu bishanga bitumanaho, inama iruzura." Umunsi ntarengwa uragera, Gikeli ahagarara ku nkengero y'igishanga, Ntashya araza amwicara iruhande. Gikeli ati: "Ntashya, tugiye gusiganwa, ariko nkwibutse ko ibikeri tugendera mu bishanga. Aho uzajya ugera ujye uhamagara." Ntashya nawe ati: "Wanindiye." Gikeli yibira mu gishanga, Ntashya araguruka. Gikeli abonye Ntashya yandurutse, aragaruka yiyicarira imbere y'umwobo we, yinywera n'agatabi, ari nako yivugisha ati: "Ntashya, genda ndaguhaye." Ntashya arazimiza, si ukuguruka. Ageze imbere arahamagara ati: "Gikeli, ugeze he?" Gikeli ati: "Ndi hano." Ntashya afumyamo. Hashize umwanya arongera arahamagara, yumva Gikeli aritabira kure. Ntashya ati: "Binshikiyeho, ngiye gusigwa na Gikeli." Arongera arahamagara. Gikeli yitabira inyuma y'imisozi 5. Ntashya ati: "Nguye agacuho, ahasigaye dusubireyo, maze ndebe ubwo butwari bwawe." Gikeli ati: "Nakubwira iki?" Ntashya arakimirana, asanga Gikeli yicaye mu mudendezo n'ibitwenge byinshi. Gikeli ati: "Ubuse aho Ntashya ntiwiboneye? Ubwirasi bwawe buzakugeza ku ki?"